Eka tubaye ikaze mu kiganiro igihe Spotlight usanga kuri YouTube channel ya igihe Sport. Kuri uyu munsi tugarutse n'ubundi ku ngingo zitandukanye nk'ibisanzwe. Kimwe mu bintu biri kuvugwa cyane muri ruhago y'u Rwanda ni case ya Luvumbu, umukongomani wakiniraga ikipe ya Rayon Sport kuri celebration yakoze kuri match ya polisi, ariko kugeza ubu ngubu ikaba yaramuviremo gutandukana n'ikipe. Ibyo nibyo tuje gusesengura kuri uyu munsi. Nibisanzwe ndi kumwe na bagenzi banje, hari Eric Tony ukurikiye imfura ndetse na Jado Dukuze. Mwese mbaye ikaze muri iki kiganiro, ariko kuri uyu munsi dufite n'umusesenguzi mu bijyanye na politike. Muramumenyereye mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye hano kuri igihe, by'umwihariko iyo bigeze Kongo rwose ni ibintu bye aharirwa. Mwabagabo mwe mbaye ikaze muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Mumeze neza? Yego. Hanyuma wenda tudatinze cyane, duhereye kuri mzetite kese ya Luvumbu urayibonye, nta kintu cy'Kongo cyagucika rwose. Ni ikimenyetso cyaje gite, gifatwa gute muri Kongo? Kari wari uri kumbwira ko cyishyuwe, kiri kwigishwa abana mu mashuri. Turagira ngo udusobanurire kiriya kimenyetso kivuze iki muri Kongo, kugira aho bifata uburemere bw'ubu ngubu bw'uko umukinnyi ahagarirwa amezi atandatu bikarangira n'ikipe imwirukanye. Nyine ni kampanye yateguwe na guverinoma ya Kongo, bategura CAF bazajya Côte d'Ivoire, bapakiye abafana benshi, babarihira ibintu byose kugira ngo nibagerayo iriya geste bage bayikora bigaragare mu binyamakuru, amateleviziyo. Buri gihe iyo ekipe ya Kongo igiye gukina, abafana bambare hanyuma bakore icyo kimenyetso. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, wibuke neza ko ekipe ya Kongo isezererwa, guverinema yashyizeho itangazo ko isa nifatiye CAF ibihano. Ekipe yabo ntabwo izasubira mu ma every caritative ya CAF, ko barakajwe n'ukuntu abafana babo baterekanywe mu magradin Canal Plus barayisenyera Kinshasa. Prezida yakira abakinnyi ntabwo yigeze avuga sport, nka football yavuze kiriya kimenyetso. Urumva ni kampanye politiki iriho ije gusimbura Rwanda is killing. Barayikoze babona ntabwo yafashe neza, ubu rero bazanye iriya sinye. Bidentifia abakongomani bari hanze bibyamamare, abaririmbyi, abakinnyi, abasportif, kugira ngo kubera ko bazwi bareleye izo message. Niyo mpamvu nasobanuraga nti ntabwo gewe bintangaje kubona barafashe umukongomani ukinira Rayon Sport. Rayon Sport izwi cyane mu Rwanda, aratsinda. Natsinda rero agende akore iyo geste, bivuga ko afite umuntu wamurebye mbere naho utamenya uwo ari we. Akanabiganira, akamutegura, akamusobanurira uko abishaka. Derrière ça haba hari payement, naho utabifitiye preuve, ariko ubona ko ikintu cyateguwe, yabishize ira déroulé uko babimusabye. Rero izo ngaruka zindi ni ngaruka zo kuvanga politiki na sport, zo kujya gukora geste nk'iriya yakozwe n'aba Leopard. Muyaya, ministre wa communication, ayifite kuri profile ye ya WhatsApp ni ya Twitter. Voilà. Yego. Hanyuma Dukuze, mu kwiregura kwa Luvumbu imbere ya Ferwafa, komisiyo ishinzwe imyitwarire, bivuga yuko ngo yisobanura avuga ko ari geste ye cyangwa se ari celebration bisanzwe asanzwe akora, ndetse by'igihe kirekire n'amafoto yarasohotse ndumva ari ku mukino wa Marine nabwo abikora, ariko ni ikimenyetso imyitwarire ye. Ubu abantu noneho bayibaza bigendanye n'icyo kintu.
Yeah, ntago nkeka ko Luvumbu ari kuvuga ibindi birenze byo amafoto ajya ajya hanze ku mikino imwe n'imwe asa nk'ukora bisa nkabiriya ariko ikintu wenda kigaragaza ko nk'uko na mugenzi wacu arabikomoje ho ko ari campaign ari yateguwe ntago byamugwiririye akimara gukora biriya yarango kurura mu kino w'ikipe ya police abayobozi b'ikipe ya Lyon Sport baramwegereye nyuma mu kino ko Lyon Sport yanashakaga ko byibaye byiza bitasakara bikarangiraho ngo kuri stade ntihagiye n'abantu bamenya ko byabaye nyine kugira ngo barebe uburyo bicoce ko bari bazi uburemere bwabyo birangiriraho wenda bamuhane internally ntibikwirakwire unfortunately baramubwira bati Luvumbu bintu wakoze sibyo twizere ko utazongera kubikora ari ubwa nyuma bikubayeho birangirira hangaha ariko umukinnyi arabimemera ati rwose nago nzongera nago nayinzi ko bifite yo ampering ire kuri uru rwego reka mbyihorere mbireke aragenda kigenda gitanukana nabo nyuma ya 33 aho gahita ajya gushaka ya video yatsinda igitego ahita yongeraho na caption avuga ngo ngiye ngo je ne souhaite que la paix entre les deux pays niko kuvuga ko ashaka amahoro hagati y'ibihugu byombi nkaho yavuga ati ibihugu byombi birimo birarwana ati nakoze biriya nubwo ngo niho yasobanuye ahubwo icyo yarakuriyo geste gushyiraho iyo caption kuri social media nyuma y'amagambo arabwiwe ndiyeza kubata nabize wenda ari nko kwishimira igitego bisanzwe ari kurangiriza aho ngaha akitahera akicarira akavuga ati reka ndebe icyo bitanga ariko kwano yongeyeho kuri social media ze bigaragara ko ari ibintu yari yateguye agira ngo koko bigire naho kure hashoboka kuko yahise abipostinga nikikwereka ko haraga uko byagenda kose ari ikindi kintu kibyishye nyuma kirenze kuba yari celebration gusa yuko atsigitego kipe ya police hari nibintu ariko ngo yagiye akora muri uraboneje wundi aheruka guhabwa ibihembo yari nomine mu bihembo by'ukwezi bya batanga ibingibi byaje byagurira games n'ibindi bitandukanye yagiye akomeza ya kuko hari inkubwo hari amanoza ibihembo bari gukora bya buri kwezi hari abakinnyi bakomeye abakadere ba buri kipe bagenda bafata amafoto yo kuzakoresha rimwe na rimwe no kuzashyira mu banominiza ariko no kugira amakava foto kuri bino bihembo nawe bari gukora iyo shooting amwe mafoto yafashe rimwe yafashe arimo arakora kira kimenyetso bigaragara ko ari ibintu yarafite muri we ariko ategereje umwanya nyine wo kutuma byagaragara byajya hanze wenda uburyo bwanya bwo gwatuma bigaragara nkeka ko nawe ubwo uko biri kose ashobora kuba nubango yaratunguye yari yabikoze bwa mbere amafoto yaratarajya hanze amafoto ya Gorilla Game yaratarajya hanze uko biri kose yaranabizi ko batana yashyira hanze kuko yari amafoto ya mbere y'igikorwa bari gushaka andi mafoto bakarebe bakoresha icyo yarabyizi ko kitazaba successful nyuma yo kubona ko bitaba successful yaravuze ati none reka mbigaragarize ku kibuga kuri match ikomeye ifite agaciro nk'ira match ya police nariyo ni match ibiri gumurarebwa n'abantu benshi uko biri kose biraza gusiga izina hano hanze ni ibintu bisa nkaho byagiye biba progressivement agenda byubaka buhoro buhoro finalement aza kugera ku cyashakaga hanyuma Tony ni byakunze byara boostinze birasakuza cyane Ferwafa irani declara ivuga ko Lyon Sport ari uko nguko ariko yo nk'umuntu ureberera umupira irenzaho imuhana n'amezi atandatu Ferwafa yashingiye kuki bivuga yuko yanze gusaba imbabazi ubwo yari yahamagajwe n'akanama kigenga gashinzwe imyitwarire yanga kwemera amakosa yanga gusaba imbabazi Ferwafa yashingiye kuki ijya kumuhagarika ari amezi atandatu mbere gato yuko atandukana na Lyon Sport tugusiye nabaye nk'ubikomojeho agaruka ku byakurikiye umukino abayobozi ba Lyon Sport bari bamugeje kumuganira bamubuza we yongeraho ko abishyize no ku mbuga nkoranyambaga ze akurikirwaho n'abantu benshi kuko titevuze Lyon Sport ni ikipe y'abafana ikundwa n'abanyarwanda benshi ikundwa n'abantu batari abanyarwanda imbere mu gihugu cyangwa hanze yacyo birumvikana Luvumbu yari ishusho nini mu mupira w'u Rwanda kugeza uyu munsi kuko ari mu bakinnyi bitwaraga neza kuza gukora kiriya kimenyetso nkuko titeye nabisobanuye icyo kivuze kugeza ubu ngubu cyane cyane muri Congo birumvikana ko harimo guhuza umupira na politiki ni uguhuza umupira na politiki kandi mu mategeko agenga umupira w'amaguru Ferwafa nayigenderaho nubwo amategeko aba yarashyizweho na FIFA Ferwafa ishingiye kuri FIFA ushobora kubifata nk'ishami cyangwa se n'umunyamuryango wa FIFA ugomba gukurikiza amategeko biri mu mategeko y'umupira w'amaguru iyo bita rule of the game ni itegeko rya kane birumvikana ko byagombaga kugira icyo bikorwaho ni ikintu cyabiri ku karubanda noneho giteza navuga ngo ni niba navuga ngo umwuka mubi cyangwa se cyagarutsweho cyane hagombaga kugira igikorwa
nyuma yo kumva iby'umukinnyi yavuze nyuma yo gukora isesengura y'ibihari no kubihuza na situation ihari hagati y'ibigo byombi nkuko Luvumbu yabivuze hari cyagomba gukorwa kumuhagarika nkuko nari mbivuze harimo kugendera ku mategeko ariko nanone harimo no kugira ngo atangwe isomo kuko ashobora kuba yakoze uyu munsi biriya yabigambiriye ejo yanagambira gukora ikindi ejo ntabwo ari we yego ni mu mukongomano wende uri mu Lyon Sport ejo hari undi mukongomano ukina muri championnat y'u Rwanda nabashobora kubikora byagenda gute ni byiza ko niba ikintu kibaye hashyirwaho ingamba zo kugihagarika hakiri kare kugira ngo bidafata indi ntera anyuma muzetite ukurikira na sport na politique amemuta kubera iki ubundi ari kizira guhuza sport cyangwa se umupira w'amaguru cyane kariyo ari wo turiho na politique ingero nyinshi azifite ya Michel Platini bauziri n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye ibyo iyo bibaza Tony niwe amategeko ya sport kundusha sport bisabwa ko ijya vraiment ku ruhande rwayo sport irahuza abantu sport n'ubusabane sport ifite efe kuri sante y'umuntu ukora sport umvumerewe neza ariko nicyo kintu cyo guhuza abantu b'ingeri zose uzarebe abafana ba equipe iyo yatsinze nta ubaza undi nguri wa de quelle nationalité ufite irihe bara ry'uruhu babyibuka nyuma abantu iyo igihugu cyatsinze champion d'Afrique, champion du monde, France itwara Coupe du monde 98. Nicyo giba yise ngo ni bleu blanc beurre. Uyu munsi nta mwirabura, nta muzungu, nta mwarabu, nta muki twese twaye aba France. Ariko kubera football. Rero abanya politique bashaka kurekipira ibintu bakabivangamo politique. Uvanze politique na sport urayangiza. Bari abantu bafatirwa ibihano igihugu cyabo cyateye ikindi. Ni mu athlete wibera muri Swiss, akina tennis, akina no akora athletisme, akina ibiki nibiki. Uzarebe abathlete bo ku rwego rwo hejuru. Nta na politique baba bazi. Abafite calendrier ye agenderaho zuka mu gitondo kajya muri entraînement yagaruka kajya muri massage agakora ibi ahasigaye agasoma ibinyamakuru bya sport rero politique uyizanye ngo kanaka na kanaka bari kurwana wasanga anabimenye aho babimubwiye mu mategeko ya FIFA birabujijwe mu mategeko ya Comité Olympique International birabujijwe na biri abindi rero ibihugu bigenderaho bishingiye kuri ayo mategeko mpuzamahanga ariko umuntu n'umuntu hazamo ibintu bya ruswa hazamo ibintu bya traffic d'influence haka ibyo rero nibyo bituma umunyapolitiki akurura umuntu uri muri sport kugira ngo akuremo iyo nyungu ariko hari igihe byagiye binamera nabi bisa nabi Comité Olympique International yagize scandale nyinshi kubera ibyo bintu byo kuvanga politique na sport Platini yari kamembe une grande figure wa sport yo muri France yo muri Europe no kwisi kubona rero yaragiyemo ibyo bintu byaramwanduje hari ningero nyinshi abarusiya bahagaritswe ngo Rusiya yateye Ukraine rero ibyiza nuko sport iba sport politique ikajukwayo ni tukavange amasakara na masakramento. Hanyuma ikibazo cyanyuma wenda kanyibaze dukuze ndagaruka no kuri Tony kuki ubundi ari kizira kuvanga umupira w'amaguru na sporo FIFA ibiteganya hiki amategeko yayo abivuga hiki cyangwa se agena iki. Bo ngirango bari bana bikomoje y'abatoni yabanatse na titi kuri impamvu bitagakwiye guhura no ku mupira nyine uri universel kuvuga ngo niba club imwe umukinyaje akagaragaza ko nanogari politique gusa bavivuga ko umukinyi atakwiye kugaragaza
ibitekerezo bye cyangwa se ibyiyumvo bye ku bijyanye na politike cyangwa n'iby'amadini kuko bikora ku kuri kubuzima bw'abantu no kuvanga niwe mukino ari ikipe mwaje kureba imwe yitwa runaka wenda yitwa Arsenal umukinyi mwe najya gukora ikintu kitahuza na cy'abafana bandi bareberaga umupira biraza guteza imvururu biteza ikibazo bigabanye mu bice abafana kandi ubundi futbol yakagiye kubibahuza nibyo ikunda kurebaho cyane ikunda no kuba strict kuri icyo kintu y'umuntu agaragaje yo matwara ya kenshi biviramo ibihano bakinyi benshi cyane kuva hambere bagiye bahagarikwa kubera ibyo bamwe bakuraga ba majesty amanaze bwo nyuma y'intambara y'isi bikiraho hafi abandi bagaragaza ibikorwa byabo wenda ha hafi ejo bundi wabonye abakinyi ubwo wenda intambara y'Israel na Palestine yatangiraga hande zombi hari nk'abakinyi babarabo bahagaritswe w'umusore wa Noel Gazi w'ikipe ya Mayansi yaje kwirukanwa we yaranasezererwa kubera we nta nubwo yabikoreye ku kibuga ni ikipe yamuhagaritse kubera ibyo yari yapostinze ku byo twavuga kuri Luvumbu yabipostinze kuri ku marezo sosiyo ye akaza hari umunyugariro w'ikipe ya Nice wabahamagaritse ukwezi nawe kubera impamvu nk'iyo ngiyo kugera no ku rwego rw'uko hari umusore w'umunya Israel ukina mu gihugu wakinaga mu gihugu cya Turkiya witwa Pandevoe ntabwo yahagaritswe gusa kuko yatsinze igitego nabwo agaragaza ko yifatanyije n'impohe zafashwe ubunyago n'umutwe wa Hamas ariko kuko bavuga ati ni muri Turkiya ni igihugu cy'abayisilamu ibyo wakoze ni amahano babanje no kumufunga nk'umunsi bukibamwirukana mu gihugu bamuhambirije ikipe ye ihita ibikora ni ikintu kiri sensible cyane nko mu Rwanda bikizanye kuri no case ya Luvumbu ubundi urebye uko handi babikora byari gusaba nk'aho Rayon Sport yere guhite yirukana ivuga iti twebwe turanamwirukanye nta nubwo mbere yuko nangiye akisoze ziba kuko ni ikipe ubwa iri mu gihugu iri mu kipe mu gihugu yarabwe twebwe nk'ikipe twakuzanye turakwirukanye kuko nitwe twakuzanye aha ngaha ntuzonye no kubagaruka amasano turashesha hanyuma federasiyo yo yuko ibigomba gushyira mu ngiro amategeko yanditse yikaba ari ivuze ivuga iti wena tumuhagaritse ibiri runaka ariko club akenshi ubona rizo zikora amareaction kuko club ziba zihagarariye community yo muri icyo gihugu niba Rayon Sport ihagarariye abaturage b'abanyarwanda ntabwo abazana mu byende by'amacakubiri ngonzanye ibindi bya politique ngize gute igomba guhe iteri ya mbere ikavuga iti kebwe duhagarariye wenda abanyarwanda miliyoni 5 cyangwa 6 cyangwa 10 ntabwo dushaka kuzana ibi ngibi turakwirukanye hanyuma federasiyo no yikazi ivuga ito no dufashe ino myanzuro runaka nibyo byanawe no kuri Ozil wari ubikomaje mu kanya Oziliwe wenda aho nta nubwo ari kuvanga n'iki we yavuze ibyo abatoje abashinwa b'abayisilamu barimo bakorerwa ihoterwa avuga ati bene wacu barimo barakorerwa ihoterwa kandi abantu baracecetse ariko Arsenali yararebye aravuga iti mu bushinwa tubafite isoko dafite abafana wenda b'abashinwa batareba nibyo ngiyo cyangwa batanabyumva nitujya ikintu tuvuga birabigaragaye ko cyagice cy'abashinwa benshi cyane badufana duse nkaho twidugishike mu kinyi wacu reka dabitano kanya ati byo Ozil yavuze ntaga ariko tubyemera twe ntaga ariko nk'ikipe Arsenal tubyemera binarangira yivuyemo kuko icyo giyo umuntu ashatse gutanga message ishobora gucama ibica abantu kandi bari muri sport bita biba ishu ikomeye cyane niyo mpamvu FIFA itabitorera itajye byihanganira ubushatse gucama ibice kuko biri kose ugiye guteza impaka hari abari pro n'abari contre kandi nta mpamvu yo kugira ngo baze muri sport akwiye kuvuga ngo ngiye no kipe ndayifana isinyifana nishimye misifure sinyishimiye ariko utangiye kuzana ibindi nabyo bikora ku marangamutima kuko na sport ugayikora ku marangamutima y'abantu ubutangiye kubacamo ibice ariyo mpamvu FIFA akenshi itajya ibyihanganira ashyize n'amategeko abihana ariko igaha buriya FIFA ya mu itegeko ry'abavuga ngo turabyamagana ariko buri confederation cyangwa se mu bantu bategura competition bafite uburenganzira bwo guhana ku buryo babishaka bashobora kuba bati kino gikorwa cyabaye gutya turagiguhanisha umwaka twebwe kuri twe tugura championnat y'u Rwanda wenda ni Ferwafa niba ari CAF iti twe ni turajya cyangwa ni turagihana ahubwo hari n'igihe uruganda runaka tuvuga nka UEFA ivuga iti twebwe ibintu byo muri Ukraine turabishyigikiye kandi ibintu biri politique turabona nta kintu byakwica ku mupira wacu bakabyemera ariko ugasanga wenda ushobora kuba ari nk'umunyayikire ukabikorera wenda muri Arabia Saudite bagahita baguhagarika buriya FIFA irabyemera ibyemerera organe yo kwicara bitewe na komisiyo itegura ikavuga iti dukurikije ino geste yakozwe n'uno muntu ishobora kubiba ibica hagati y'abantu bacu bari muri noza yacu bakagufatira ibihano bitewe n'icyo kintu n'urundi ruhande urumva ibyo ni abakinnyi ariko hari n'igihe umukinnyi bamutwerera ibintu bitari bye izo opinion politique ibyo bintu ngo basigaye bapirata amakonti y'abantu ngo twabonye ifoto yawe wavuze ibi nibi mu Bufaransa harimo urubanza uyu munsi Benzema ararega ministre wa interieur wamutwerereye ngo ari kumwe n'aba frères musulmans rero ku
gushira hamwe n'abafrere musulman ntabwo biri kure no kukwita umuteroriste. Vuga ko yagiye gukinira muri Arabie Saoudite ni contraire yarabonye ari hafi ya retraite ngo atere kubganwa nabonye yarabaye style y'abajene batere kubganwa ariko kubera ko ari mu musulman ashatse kumushira muri icyo kiciro undi atoya nta na rimwe nigeze njya muri ibyo bintu ariko gukoresha izina ryange ntabwo nabyemera avoka we yarareze ubu ategerejwe urubanza kandi urumva yareze ministre ni ministre muri France ministre wa interieur ashinzwe n'ama église babyita culte abaporoso n'abagatolika na bose niwe ubashinzwe rero gufata izina rya Benzema akarishira ku ba frères musulmans urumva byarababaje cyane yabishize mu maboko y'igihugu hanyuma rero tugana ku musozo Tony Lyon Sport ni iki gikurikira iraza kuba hite idafite Luvumbu umukinnyi wayo wa mbere mwiza ubese mwabonye abakinnyi bangaye nka batanu yatangiranye Ojera Luvumbu uyu mugande hari rwatubyaye hari SNU abakinnyi nkabanga rwose baragiye na Dorufe umunyezamu wagiye muri AS Kigali Rayon Sport iraza kuba hite iri ku rugamba rwa championnat irarushwa atandatu na Peri iyoboye iri mu gikombe cy'amahoro ikipe ni iki kiraza gukurikiraho twabigarutseho Luvumbu yari umukinnyi umwe mu bakinnyi beza b'ikipe Rayon Sport arumaze kwitsindira ibitego cyenda muri championnat ni ibitego byinshi kuko navuga na barutahizamu byitwa ko ari barutahizamu bayoboye championnat ni ibitego bike bamurushaga numva wa mbere murisha ibitego bine n'umukinnyi wa gukoraga ikinyuranyo ukabona ko aho ikipe yabuze ashobora kuyitsindira gusa nanone burya mu buzima byavuga ngo nta muntu kampara rimwe na rimwe kuko Luvumbu nta nubwaruga mbere yaje muri Rayon Sport navuga ko ni nka speri ya gatatu muri Rayon Sport bwa mbere yigezemo hari mu 2021 ubwo championnat yakinwe igihe gito mu gihe cya Covid n'ubundi cyo Rayon Sport ntiyabonye umusaruro mwiza kuko yasoje championnat ku mwanya wa 7 agaruka mu 2023 akina championnat arabafasha batwara igikombe cy'amahoro ariko muri championnat naho ntabwo babonye umwanya mwiza no kuri iyi nshuro navuga ko agiye Rayon Sport isa naho amahirwe ku gikombe cya championnat atari menshi cyane ahubwo wenda byari kugerageza amahirwe mu gikombe cy'amahoro Rayon Sport kareba niba yayisubiza ikongera guhatanira n'imbira gusubira mu mikino ya CAF nubwo umwaka ushize bitakunze iri kumwe nawe ni ibihe bisa taza kora kuri Rayon Sport ariko nanone urebye uburyo umwaka w'imikino wayo wagendaga navuga ko nta kidasanzwe nibyo n'umukinnyi mwiza batakaje ariko nta kintu kidasanzwe bishobora guhindura Rayon Sport yabona umwanya mwiza mu gikombe cy'amahoro cyangwa muri championnat navuga ngo idafite amahirwe menshi n'umundi yo kwitwara n'ubwo yari kubiri kumwe na Luvumbu dukuze ikibazo cy'anyuma Julien Mete umutoza wa Rayon Sport hari bisubiza afite kuri bench kuri menerizeje cyangwa se abo dukunda kwita bane banimero 10 waza kwambara waza kujya mu nkweto za Luvumbu bo nta mukinyumera nkundi ariko ko biri kose bisubizo ntiyabibura wa Joseph arahari ashobora kwakina nibyo Kevin bamusubije inyuma ariko abandi basore baronga babiri buryo arukuntu umutoza ahita nahindura system deje bitewe nuko ikipe ikina ko Luvumbu arigiye mukishaga ku ruhande n'ubundi Rayon Sport gakinisha mu mediateur batatu mu gihe cyose abere kwipire buryo amajari wa aramutse agarutse ari muzima Kevin byakora ku mushyira imbere nkuko yanashyira mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubuzi ko akunda kuwakina n'ubango n'umukinnyi wakina uriya mwanya ari ibisubizo byo arabifite binaheho kugira ngo byapurikana rwose ama réponse menshi afite kuri bench ashobora kuza gufasha akaba yazi icyo cyo cya Luvumbu nibyo yari zina rikomeye ariko ni nabyo Tony yavugaga ntari yaba championnat agiye ikipe ya mbere rushamana natashobora kubikena aperitsinze kirarane bivuze ko bari baravuyeho gikombe cy'amahoro n'ubundi bashobora kugitwaje cyane bagitwaye nirushanwa ari ari amakompetisiyo yo gukuranwamo yarana hari babura champion ubwo ni inshuro ya gatatu uyu mwaka wa gatatu abakinira kandi babura champion bivuze ko nabatari atari nka wenda nka abakinye bya Rayon Sport ageze gira kuri Rayon Sport ageze amazina akomeye y'abakinnyi ba Cedric Amis baje bagatwara ibikombe ari bitangaza gira abandi bakinye no kunya kuri bacha barana abangaba baje rimwe ngo bagiye begeza mu matsinda na Bonfils Caleb bavuga ko
basize izina hano mu Rwanda bitanoke na Luvumbu endo ritse ikome cy'amahoro ikipe yatwaye bari kumwe nta kindi kitasanzwe yakoze ni igihe cyo kumwongerwa vuba ariko umutoza nyine we akahita abona amahepons akirekare kugira ngo ashobore guhita yongera gukora kuri system de jeu ko kameme yari mu bakinyi ikipe yari yubakiyeho ariko nkuko wanabikomoje ko yatakaje abandi bane kuva championnat yatangira ni nkuko nawe yagenda nabo bagashaka uburyo bahita bamusimbura yego nuko tubisoje by'uyu munsi mzetite turabashimiye kuri intervention yanyu muri ikiganiro ya murakoze cyane Nubuta haru gosti na vizu kuzatu fasha. Dukuze na amu turabashimiye ndetse na Tony. Reka tuzo onjele duhure mubindi biganiro. Jubuta ha ingi yari igihe spotlight. Niwe wajirigwe kudukunda ndetse no kudukurikira hano kuri YouTube channel yacu ya igihe spoti usango nizini gahunda zose z'imikino. Na hubuta.